wa muntu ugera yo kamera ya wa wundi wagushirishijeho agamije iki hari ubikora agamije neza y'abaturage aho ati uyu mwana ndamwizeye naje hariya azakemura iki kibazo ariko benshi amushyira avuga ngo nzahereza ibi company byanjye kuri ku muhanda wa metero 12 bikore metero 10 ntibishyireho rigore aricagamije nzoherezaho company yanjye ijye gucukura amabuye amoya agaciro atazwi nihagwa abantu uwo nashyize acicike birangire aroro icyo rinjye biri kubaho hari ibintu ubona nyine biri injustifiable ubusa kugezana n'ubikirombe cya kinazi hataramenya nyiracyo ibyo wowe wabyumva twese muri bisi twatashye inkuru n'indirimbo ari ukuvuga meya Kambogo wasengereye akabura ubwishyu nka baba jama babwira inkumi ngo fata icyo ushaka mu buryo bwo kwirarira muri make bamufashe nk'umusore ubwira umukobwa ngo fata icyo ushaka mu buryo bwo kwirarira urumva yego sawa nonese ntari wese byo wowe no buretse gatoya gitifu w'intara byamunana kubwira abashyitsi baturutse Kigali bakabwira ati turi kuri moruge turacyoza imibiri turi gushyira mu masanduka mwihangane ukajya gusresa uri munsi yawe ntabwo ariko byakagombye wese kubabwiza ukuri byagutwara iki wowe kuki atabikoze nyine gitifu w'intara ibiki kuki executive w'intara atabwiye abo bashyitsi bari kuza agabanya karindi kuri meya yes voilà nibyo nyine byumve nyine mukorere wowe urambaza ngo bigende bitse byumviye mikorere niba gitifu y'intara atabwira abashyitsi bari kuva i Kigali ngo mugenze buke kubabwiza ukuri atiristi kuko imibiri ingana kuriya muri moruge hari ibigomba gukorwa hari n'igihe ushobora gusanga n'ufite urufunguzo rwa moruge adahari ugasitiresa meya nawe agasitiresa abo bakorana none ntibikoze kuri meya ariko uwo nguwo niwe wagomba gusitiresa meya wari kugomba kubwira ati abashyitsi bacu hari imyiteguro tuyigeza aha mugende buke cyangwa se muze mwihangane mugende musura aho byabereye gushyingura bize kuba nyuma ariko urumva nawe ni umutima muhanano wabyara munane kuvugisha b'i Kigali ajya gutunarika uwashinzwe uwashinzwe nawe nibwo badeho bati ok none mupfe gushyira ibyo insida nk'izo kutaba self decisive rero ubwo noneho birava ku ntara binagere ku karere yego nyine ariko iziba zikajya mu itangazo zifite uko zigerayo yego babyumva zifite uko zigerayo ariko byose wenda reka turabyite n'icyasha kuvuga ko be yabuze amafaranga yo kwishyura hoteli itari no mu karere ke noneho ok iyo nkuru ni ya gasabo.net nari ndangaye aha gasabo ni yande wabimbonyemo ntabwo muzi vara uramuzi wowe ndamuzi eh turabazi rero utiga gaki gasabo.net eh noneho gasabo.net yari hari umunyamakuru w'umusaza ukuze nyine eh aho yari ahose mu kigero kimwe ara oya randenze arandenze ko yakoze muri print je barafunze ntabwo bize baracyari mu cyangwa ba hani Kigali yo tuvuze ngo runaka umuntu warufunze bamumanu yaba yagiye magerageye centrale eh barimo bamba iroza bombi yego oh barabama we n'umugabo we baramumanuye ngo baje gusanga umugabo nawe ataricaye imbokoboko yego mbye cyacu ariko dosiye yibutswa ari uko aya ari uko umukuyagiyeyo yego byabaye delegue ushinzwe ubuzima ariko abaretse gatoya wenda tuve kuri Kambogo umuntu yakoze hasi wavuze uti ntihicaye imboko kuko yakoze genocide yego si sawa ariko umugore we yoheje umukwibuka aba aribwo dosiye ijyanye n'ibyo umugabo yakoze muri genocide izamu ngo yatangaga amafaranga yo kujya kuri bariyeri abayafataga bariyeri aha buretse gatoya abayafataga bariyeri bamuhishira iyo myaka yose bari he baya silent ntabwo aha nuvuga ngo uyu umugore we ataba ushinzwe uburezi mu murenge ngo yohereze umukwikwi umugabo bakidegembye ariko urikumva ako karere buretse gatoya urikumva ako karere kwari uku gukompleta ku munsi w'ejo twarimo tuvugana na meya w'akarere ka Rubavu arimo aratubwira imibare y'abari gutabarwa uko bari gufashwa uko bahuze ariko birashoboka ko twavuganaga na wadahari oya yarahari ahubwo wenda uwo munsi 28 ntabwo yagejeje icyo naje kumenya ko muri iri joro ryakeye ariho njyanama idasanzwe yateranye nabibonye kuri Twitter ya RBM makuru mashya nyibona ku museke ngira ngo ariko nangira ngo na perezida wa njyanama witwa Dr. Kabano Ignace nawe yabitangarije amaradiyo amwe n'amwe aho bagendaga bamuhamagara avuga uko bamaze kumuhagarika oya ni ukumuhagarika ntago bamweguje nta n'ubwo yeguje ni ukumuhagarika kumusezerera ariko ibaruwa ntuze gutungurwa no kuzivuga ko
iri defonse wahisemo kwegura ku nyungu ze bwite kandi kandi prezida wajyana bamaze kuvuga ko bamuhagaritse mu nshingano uze urumva rero ko donc urumva ntago byahabana ariko bibiri byose bireme ko habana ize kubindi impamvu rero kwegura biremewe kweguzwa bireme kweguzwa byo ntabibaho kwegura biremewe ariko guhagarikwa mu nshingano no gusezererwa mu kazi ibyo byose birashoboka kumakoze ariko kutorwa utorwa aregura cyangwa se agahagarikwa mu nshingano kuri meya bimeze bite kuri meya nyine yahagaritswe yahagaritswe mu nshingano aramutse we mu ibaruwa yigaragaza ko yeguye yahagaritswe ntabwo akeneye ibaruwa njyanamira akora raporo iramwandikira wowe nyakubahwa Kambogori Defense uhagaritswe mu nshingano bakarege ngewe Dr. Nyashi twavuganye yego kandi tuvugana yambwiye ko bavuye muri njyanama ibituvuze ibivuga ni ibyo wumvise byavugiye muri media ni ibyavuye muri njyana mu nama ya njyanama yego ariko ko nyuma ibari uri busohoke ya Iri Defense oya ubundi rago muri Human Resource Administration ntabwo ibyo bibaho ibaruwa yo guse yo guhagarikwa mu nshingano yandikwa n'umukoresha iyo umukozi usezeye cyangwa uweguye niyo yiyandikira ya Iri Defense rero ntabwo tuyikeneye nta nubwo inabaho muri administration de ressources humaines no Donc ubwo njyanama yo irasohora ibaru ivuga ngo twahagaritse meya mu nshingano ubuse Iri Defense baramurwaje kareke bamurwaza gute biterwa n'igihe umugongo biterwa n'igihe ibyo yazize bimaze ushobora gusanga atari bya none wenda ikibazo kibiza uko yitwaye mu bihe by'ibiza akaba aricyo kiza nk'imbarutso ariko ntabwo ariyo ntuza ntabwo aricyo cyonyine yaba yazize aya ntabwo bishoboka hari hashize igihe kinini tudakora tunashimira imana kandi yongeye gutuma tubonana tutishwe n'ibyaha barokore niko tuvuga abazima rero tubasabire gukomera mu buzima nyine ariko namwe bitameze neza nyagasani aborohereze karegeya Jean Baptiste umusesenguzi waramutseho waramutse neza ese wowe nta muntu waburiye mu biza byo mu majyaruguru mu majyepfo no mu burengerazuba ariko bose ni abanyarwanda ni abavandimwe nta muvandimwe wa hafi w'amaraso ariko bose ni abanyarwanda yego ni abacu yego cyane ko ngira ngo yango muri gicumbi nta barimo burera barimo kandi burera tubafite inkomoko yego abavandimwe bacu bakwirakwiye ahantu henshi ntabyo ndamenya exactement mvuge ngo umuntu runaka ariko bose ni abavandimwe bacu nuwo tutaba tuvuka hamwe ushobora gusanga ari umuvandimwe w'uwo twiganye abanyarwanda urabizi ko ni abacu nabo byaratubabaje cyane wakurikiye kuri zimwe mu mpaka ni impaka cyangwa ni complaints z'abaturage baravuga ko aho bashyizwe mu nkambi nta byo kurya ngo basezeranijwe matera abategetsi bahari bari bagiye kubatara babwiye ko bahaye matera n'ibikoresho n'imodoka zibipakiye baziruzi ngo bamaze kugenda ibikoresho ntibabihabwa ibyo nabiyumvaga Ive umwe wa BBC yitwa Ive nde Bucyana Ive Bucyana niwe numvaga avugana n'abaturage wabikurikiye ntabwo nabikurikiye ariko nabisobanura hashyizweho na GoFundMe yego n'amakonte batanze n'amakonte ya minema muri ayo mu madorari y'amanyarwanda y'amayero yes hari inshamake y'icyo wavuga na momo okay icyo navuga ibiza ntibiteguza mu gihe cy'ibiza babyita ngo ni muri cas d'urgence emergency muri cas d'urgence rero urgence ntabwo bisaba guharana gusa bisaba guharana initiative z'abantu ariko ntabwo ushobora kubikora perfectly bite paraporo y'umubare w'abakeneye ubufasha ibyo bakeneye ushobora kubona ibiryo mbere yo kubona ibiringiti umuntu akavuga ati dore bararara mu mbeho ntabwo byose byabonekera rimwe n'ibindi amazi meza kwensara rubi naho wabashyize ni ibintu byinshi emergency nyine isaba byinshi kandi byose ntibonekera ku munota umwe icy'ingenzi ni uko haba hari ubushake cya kabiri ni ukuba niriya geste yo kuba minisitiri w'intebe
yoherejwe na Perezida wa Repubulika yaragiye gutabara akajyana ngira ngo na ministre w'ubutegetsi bw'igihugu yari ariyo ibyo bwabyo ni geste nziza yuko mu Rwanda rwahombye kamembe abantu 130 ni igihombo ku gihugu hanyuma rero kujya mu byo bakorerwa n'ubundi umuntu wasenyewe inzu tubyumve umuntu inzu ye yasenyutse itwarabe muri kubyumva ari mu kiriyo cy'abavandimwe ababyeyi bagiye ariko nanone nawe ntafite aho aba ni ibintu ntafite aho aba ntafite abo babana ibyo rero urumva ni force majeure numenya ngo urakora intervention ku wapfushije cyangwa wasenyewe cyangwa uri iheruheru ibyo byose wagombye kubikavaringa ariko ntabwo bishobokera igihe kimwe ndongo hari ibyo ubanza rero kumuhoza ayo marira kuriya gushyingura hanyuma ukamenyaho arara n'uko arya ariko kugira ngo uzamenye aho azaba igihe kinini nk'uko yari asanzwe atuye n'iyindi nzira ndende n'iyindi nzira ndende naho kuvuga amakabyo wapakiye ibiryo amasabune ibiringiti ntabwo turabona apakiye amabati yo kububakira ibyo byose ni ibintu bizagenda biza niko iri jance bimera niyo emergency none se ya GoFundMe ya Minema yivuga hiki ejo bundi twabonaga ya Dr. Kanimba Vincent nayo yavugishije abantu inonoho ya Minema urwego rwa leta ariko birashoboka kugurumva nyine nibyo nakubwiraga zese Minema ahubwo si uko budget yayo si quality budget y'umuntu igomba kwintervena mu mayirijanse ntabwo ushobora buriya n'ubwa mbere igihugu gitakaje abantu bangana kuriya n'imitungo ingana kuriya abantu 130 inzu 100 inkomere 100 ntabwo nahamya ko Minema yari ifite iyo budget cyane ko ni na budget iriho isigaje amezi abiri nuko kurimo natatu ikarangira ntabwo rero byose yabyifasha na leta sho na leta bwayishobora kubita ariko nta bindi biza bigeze biza biremereye uburyo wavuga ngo byarayimaze muri uno mwaka se biterwa nuko yanganaga nyine nese Minecofine yo uzi irebira ihe jisho iyo Minema ishyizeho amafaranga nuvuga ngo turaba amafaranga yo guteganya murateganyiriza ibiza n'ibitaza se none ikabahabaka se ishobora kubaha makeya papa yemwe urateganyiriza ikitazaba Minedic iravuga ibyumba by'amashuri kuko abanyeshuri bahari bavutse none se Minema nijoro kuvuga ngo uyu mwaka turateganya ikiza ngo byanze bikunze budget yayo donc bajya muri iyo probability y'ibiza bishobora kuba ariko birabyo birarenze birabyo birarenze kandi sina hariya gusa nuko hari aho byaje bikaze ariko n'ahandi ushobora gusanga hari ibindi kimwe nuko kuvuga ngo byamazwe n'iki hari n'ibyabaye mu yindi myaka za Burera abatuye mu manegeka kwimurwa ntabwo ya byose ntabwo budget yageza iki gihe igihari so rero kuba bakwifashisha baterankunga batanze n'inimero za mobile money n'umunyarwanda ufite bibiri ufite bitanu yagira icyo akora ufite igikoresho yagira icyo akora cyangwa byose ni ugufatikanya n'abanyamadini nabonye bitabajwe ni ngombwa cyane nta wewe uveze na ruhande rugomba gusigara ni nk'uko n'abanyamakuru bagiyeyo none se ugira ngo se abanyamakuru babiripotinze basabye amatransport cyangwa bagize gute yiga biriya iyo ikiza kije kiba kiziye igihugu buri wese akayiterefona mu rwego rwe nk'uko nawe uhisemo kubivugaho ntuvuge inyoni yari idunda aho ngiye ni ugufatikanya yes shiti mudukurikiye rero ni ugufatikanya nibagiye kubabwira ko ngiye ndibavuga neza Jonathan mudufashe rero kugira ngo turusheho kuzamura ireme ry'ibyo dukora nyabone dore twari tumaze igihe tudakora twari twaragiranye beef n'umukoresha wacu Google yari wakubise akanyama narigiye kuvuga nti abo banyamadini bura baraza kubera abanyarwanda imfura mu kubafata mu mugongo kuko hari igihe bajya bazana ukavuga ngo reka bashyireho igiseke cy'abakene ubanza budaherutse kubona aho batura bashyiraho igiseke ngo ni ituro ry'abakene ni ituro ry'abatishoboye ubashyireho n'ituro ry'abasizwe n'ibiza ibyo byose biraca intege uburemere bw'igiseke cyari gikeneye kwihutirwa ntabwo mbizi ubwo bwoko bw'ibiseke gutanga ni ugutanga gufasha ni ugufasha aho washyira hose umutima wawe niwo uba uvuga ngo uhaye nde kandi abo bose ni abakene bose bari nidi
bari ni bari and stress yego hanyuma rero turaganira kuri ibyo byiza ibyo biza nyine ariko nanone cyahitanye numumeya cyahitanye no mumeya ntabwo byamwishe ariko byamukuye ku mwanya byamukuye ku mwanya hari namakuru nabonye avugirwa mu mfufu ko na vice mayor nawe yaba yagiye yego byo ariko nabyo ntuzagize icyo bivuga inde president njyana ah yavuze ngo iki turaza kubigeraho yawe twagiye deja yirukanwa rya Yide Defense Kambogo ku mwanya wa meya wa karere ka Rubavu arashize imyaka ingahe ubu batangiye iri amanda bagiyeho fin 2021 ah mu kwa 32 ni nawe wa mbere muri promotion ye ni uvuyeho eh muri promotion ye ni uvuyeho bwa mbere iyegura rye ukwirukanwa guhagarikwa kwe mu nshingano ubiye interpreta gute okay urakoze cyane ndarebanza ndebe ibiro officieri hanyuma ndebe nibivugwa mu mpande hanyuma ndebe na rubavugayo rubavugwayo iteyite ari amateka ari uko iteye hanyuma ese Kambogo we bite ibyo byose tugomba kubireba officieri ma president njyanama nkurikije ibyo yavuze mu itangazamakuru mu gitondo hari abamuhamagaye yavuze ko Kambogo ya Inyasi Inyasi Kabano Kabano yavuze ko Kambogo yarangwaga no kwikorana kutumva kutumva bo bakorana hanyuma akavuga bamubajije ibibazo bitatu bamubajije yanga kubisubiza icyo gicyo warumbwiye cya vice mayor yavuze ati icyo singisubiza hanyuma bamubajije ati se Kambogo azakurikiranwa nacyo yavuga ati icyo nacyo mbabarira singisubize hanyuma icya gatatu atigeze asubiza ndakibagiwe ariko byari bitatu ndaza kukimenya so uko bya genda kose urumva ntabwo oya bavuze ngo Kambogo ashobora kuba ataritwaye neza muri bino bihe byibiza byo kuba hafi abaturage nacyo president njyanama yanze kugisubiza ibyo bibi byose kutakora reka turebe icyambere kugira ngo abantu bumve ko ntabwo Kambogo kwirukanwa kwe byahuye na isano n'ibiza ni ntoya kurusha amateka y'akarere ka Rubavu niyo bavuga ngo ntakorana na bagenzi be Rubavu yigeze kugira reka turebe mu mizi icyo Rubavu ari cyo Rubavu mbere ya Kambogo hari ibibazo bihari bitajya bipfa gucika hari ikibazo cy'abantu bo muri Myamyumba ngo ni imitungo ya bene Munyegomba cyakunze kuvuga ari naho Ingabire Macre yavuze ngo kara karere wagira ngo kariyoboye yavuze ku bwa sinamenye Jeremy hari ikibazo cy'ibijyanye na expropriation muri rive ya Kivu hagati y'umujyi wa Rubavu na Brasserie ari ikibazo cyo kwexpropria abantu bafite ubutaka hari Rubavu hari ikibazo by the way malnutrition iyo abana baho batungwa n'ibidufu harimo ibibazo byinshi harimo ikibazo cy'isoko isoko rya Rubavu cyo kugiye cyabahame Hassan harimo ikitwa ahakabaye ngo ni ahagombaga kuba gare Nyagafunzo ahantu hagomba kwimurirwa gare harimo ibibazo bya expropriation ihari none akaba ari ikindi kibazo kimeze nk'imungu isirikiramo tuyeze kwandikaho cyitwa ngo goyigogwe ni ukuvuga ngo abanyarubavu baciyemo barimo ibice bibiri abagoyi n'abagogwe none muri njyanama zo kugiye cyaba Jeremy basinamenye abo bantu mu karere babaga bahanganye niba ukoze proposal ari umugogwe aka yagomba kwa approve akayishyira mu kabati cyangwa se verse bikabwo nguko ko Kambogo gira ngo yagiyeyo na Gilbert Habyarimana bwari ubyo ko kugira ngo bati ese reka tuzane umuntu utahavuka atagira pansho bazana Kambogo w'umunyabyumba yiviriye muri aradibi avuga ati ubwo ari umunyabyumba si umugogwe arayobora akarere de façon neutre ariko muri pratique ntabwo ari bwo ikibazo kiba gikemutse
none none kwa kwakundi arego ibyo kwikorana ushobora gusanga hari cyo yatekerezaga bombi bakagipinga babandi za divergence za parti antagoniste bose nibabyibonemo koko bameze batyo kuko byanze bikunza umushinga wa rubavu wari wose cyakorwa ehiza kiravantaje abagoyi cyawe kiravantaje abagogwe yagipanga uruhande rumwe rukwarwa rimwe na rimwe bikaba ngombwa nkuko president Nyadama yabivuze rimwe na rimwe bikaba ngombwa ko abyi abikora yakiyempoza hanyuma iyo rubavu tuvuga kuva reforme yabaho uyu ni umwaka wa 17 kuva 2006 urumva tugira uturere 30 yego imaze kugira abameya bangahe munyakayanza Samuel manza ariwe wakabanje cyangwa yes hanyuma cyangwa bahame Hasani sinamenye Jeremy Habyarimana Gilbert Kambuguri Defense batanu mu myaka 17 urabyumva manda bivuze myaka 5 yego urumva nta numwe wigeze arangiza manda pratiku ibyo ubwabyo ni amateka Kambogo ajya kwiyamamaza narabimubwiye arambwira ati rega ati nyine ati ibintu bintu ubijyamo ubizi neza ko ari urugamba ko atari ubukwe ati nyine ubuzi ko ari ibyo ugiye guhangana nabyo bibi uzahangana nabyo ukabitsinda ubukene imyumvire ibiki n'ibiki avuga ati no ndabwira se abandi ko nabonye umwanya w'ubumeya wabaye nka rwigera urumpe ati wowe ndamubaza ni wowe ufite wumva wizeye iki ati nyine nizeye ko ngiye guhangana ati abo binanira kenshi bagerayo nyine bakumva ko baje muri vacances ati kandi bira bintu birakomeye so none rero niwe bibayeho bwa mbere kuri iyo promotion rwigera urumwe mu buyobozi bw'uturere imvugo igiye kuba ingiro n'ukwikozamo kwa n'ukwikozamo urumva ibiri yaratarayirangiza n'umwe n'igice ntuwuzuye hanyuma akaza ibyavuba vuba byavuba hano ku ngoma ya Kambogo uribuka yasohokanye PSF bagiye mahugurwa za Gahini muri Kayonza ngo bageze muri hoteli agurira abo bari kumwe niyishyura inkuru yarasohotse yego isohoka ubwo biba byatangiye buryo meya bavuze ngo yabuze ibihumbi 10 ngira ngo Vugu mwigenda nta utabifite mu ikofi kandi baravuze 400 yego ariko mu nkuru hari makari kameze gatyo urumva byonyine 400 ujya icya mbere meya ni umugabo nk'abandi bose ntushobora kugura utizeye amafaranga icya kabiri ntabwo meya yabura amafaranga mu mufuka ngo yabure muri telefone ngo yabure muri banke ikorana na tele na ifite mobile banking icyo ntibishoboka ubwo icyo gihe nari natangiye ku byawuta navuze barimo bakugera amajanja mbajije PSF arambwira ati bira byose ati n'ibihuha ariko si inkuru yasohotse ubwo byari byatangiye za parti antagoniste zari zatangiye gukoresha itangazamakuru ngo ryitendeke kuri Kambogo yego urabyumva perezida PSF arampakanira ejo bundi mu mushyikirano narabikubwira nako oya wowe iyi kamera yawe yari itari gukora narabivuze ndongera mbisubiramo ndavuga ngo nabivuze nk'ahantu hatari munsi ya 3 ndavuga ngo niba icyo gihe meya yari yaje mu mushyikirano asiga ikipe yo kuri site yego berekejeho kamera site ihitamo abantu bagomba kuvuga ibibazo cyangwa inyunganizi bahitamuza kuvuga ngo mbote ngo twamenye indi menya kuba perezida wa repubulika ndavuga ndahise mwandikira nahise mbaza perezida PSF wa Rubavu uyu muntu nimwe mwamuhisemo ati bituzi naho yavuye mbaza Kambogo ibiri byo biri iwawe ce bishatse kuvuga ngo uwo n'undi mutego fagitire ya Kayonza wapanze kugira ngo inkuru isohoke n'uwapanze mbote ngo ajye kubaza mu bintu bikomeye ari gukurikirwa n'isi yose byerekanaga kuko byanze bikunze ibyo byose ni ntabwo ari ku bushake bwa Kambogo kugira ngo cyangwa umuntu uza kuvuga ubusa mu karere kazi bagafite bya bibazo byose nakubwiye wabyumva umuntu nkuriya ahite avuga imbere nibwo kuvuga ngo aka karere karayoborwa ababipanze rero ni za parti antagoniste toujours ziba zihari kuko guhitamo umuntu nkuriya mu bibazo biri Rubavu nta n'uwigeze avuga kuri sere ati ko imvura y'ukwa kane igiye kuza tuzabaho dute nibura rero ibyo ubwabyo byari yari intandaro yo kuvuga ngo Kambogo urumva harimo kujya kindi cyo kuvuga perezida Njyanama avuze cyo kwikorana
ariko muri kwa kwikorana ugasanga wenda nabo bagakoranye nabundi nawe ntibamwumva bikabangwa aha yinde sida aha yindi nuza umukwikwi inkuru y'umukwikwi wa ngororo ajya kwibuka yana nabyo nduvuga ngo aka karere karayobwe cyangwa nikayobwe aha gitifu yavuze ko yari yaratumiwe gitifu gitifu ajya kutereta umukobwa umukozi wo mukabari ngo akamukubita akamukura iryinyo iyo nkuru yarasohotse ibyo ndi ninde gitifu ari kuri umukobwa wo mukabari yateresa umukobwa wo mukabari ibyanditswe yego ibyanditswe yego ngo yateresa umukobwa wo mukabari umukobwa aramwima aramukubita mukura iryinyo nyuma inkuru yabanje nuko yavugaga izindi zirakurikirana igenzura rirakorwa bagenda basanga ari mutundi tuntu hari mutundi tuntu hari mutundi tuntu aho wumva ku karere n'umuriro noneho rero tunyuranya n'ibyabaye se bien sûr ko byabaye umuntu yakibaza ngo gitifu nawe ni umuntu yakora ikosa kuki bari huza na meya aba yarahari si umukoresha se we eh meya ni umukoresha wa gitifu bibaye uretse nkubwire icyo bita de faute d'administration iyo umuntu uri mu nshingano zawe akoze ikosa ritari penal ugasanga riryo uramuhana iyo utamuhanye nuko ufatanyije nawe mu makosa cyangwa wasanze atari ryo so bishatse kuvuga ngo niba uwo gitifu atarahanwe either niba yarakoze koko iryo kosa ntahanwe ni ikosa rya meya kudacyaha umukozi we cyangwa se guhimbirwa bikagera mu itangazamakuru nanone nabyo bifite iyindi ajenda kashe waryumva ibyo rero utwo tuntu twose urumva mu mwaka umwe n'igice ibintu bibanze kuri rubavu ibyo ni bike mvuze hanyuma ejo hazamo ibiza kagere ku biza sasa yego ibiza bitunguranye hari abavuga ngo ashobora kuba atarahari ariko byo birashoboka cyangwa se ntibishoboke kuko ibiza ntibyigeze bimutumaho ngo tuzaze bije biza nabyo ari birenze hanyuma bakavuga ngo uburyo yitwaye kwigaragaza kwifatanya n'abaturage mu kababaro nicyo sinabo nuko uko umuntu yabipima ariko birumvikana iyo abaturage bari mu kibazo uri meya nturyama ntusinzira ntujya ntiwafata agacupa mbese nawe kugira ngo werekane ko uhari ugacana n'itara cyangwa ukabwira abakozi bose ati mwese muze tujye mu kazi tujye gutabara abaturage ntabwo nzira uko we yabyitwayemo ariko haza kuba igikomeye cyane umunsi wa mbere hari abo bashyinguye ejo bundi PM ahageze bashyingura abandi ariko akarere ngo ntikari karigeze gateganya ibyo nibyo numvise ntabwo bari abantu bashyinguwe habaye umuhango wo kubasezera yavaga muri moruge bashyira mu isanduku bajyana mu mva icyo rero cyakagombye kuhorganizwa n'akarere eyida bakabashyira hariya imiryango yabo buri wese agasezera uwe babyumva ariko kuko icyo ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gikomeye cyane mu muco nyarwanda so uwakabyorganije niba ari akarere rero cyangwa ntushobora gusanga wenda nta n'ikiriyo kimwe nubwo yamaze kuvaho niba amusimbuye kitabaye nabo babizira kuko abantu bapfuye bagana kuri hagombye kuba ikiriyo kiri generale kikabera muri stade cyangwa ku biro by'umurenge ariko kikorganizwa ni umuco kuko njyewe ibyumba muri bibiri n'icyenda imodoka ikamya yagonze abanyeshuri 11 bari bavuye kwiga muri yerika ariko twakoreye ikiriyo hamwe ari abantu 9 abantu 11 ibyumba twakoze ikiriyo so niba nta kiriyo cyorganijwe n'ubuyobozi niba nta muhango wo gusezera ku mibiri niba hanyuma rero ibyo nta byabaye donc nta gusezera ntibyabaye imbarutso ngo yabaye yuko hari aho donc hari abafite imiryango yabo batabashije kwihangana bakarabirana bajyanye umurambo bavuga ati hariho ifoto ya kanaka n'izina agasanga nuwe ati agiye ntamuherukaga agiye ntamurebye bamwe bati ntabwo twabasezeye urumva ako ngako delegasiyo yavuye i Kigali ikagata mu gutwi urabyumva hanyuma barakurikirana baza gukurikirana basanga koko ya mirambo yavaga muri moruge ijya mu isanduka bajyana kumva rimwe na rimwe ngo hakabamo no kuyitiranya ugasanga umubiri uri mu isanduka siyo foto iri siryo zina ryanditse ku musaraba sinayo foto iri serikeye
urumva nyuma rero habaye nko kuverifya basanga koko umubyeyi wariraga ati umwana wanjye simeruka kumusezera bafunguye isanduka basanga no mukecuru urumva bibaye ubwo yindi dega nta gusezera kwabaye habaye kwitiranye none habayeho no kwitiranya imirambo cyangwa n'icyo kiriyo yego ubwo n'ikiriyo wanda nta gihari ibyo bintu byose rero ku muntu uri responsable w'ibyo byose malgré que ushobora kuva kuri we ushobora kuva kubo bakorana ushobora kuva ku bamukoresha ariko byose niwe situkwamo nkuru iduha konsome ni nk'uko Solange ejo bundi yagiye bewa Kicukiro ntabwo kuri iriyanza ariko wenyine urumva donc uba uri responsable ushobora kugira abo mukorana bakakudaniza ariko siyo bakudanije ukora iki wende hari izindi nzira hari izindi voie de sortie iyo umubwira ntiyumve cyangwa akakunaniza mukorana ukora iki ese umutangaho raporo ese umutanzeho raporo n'ubundi ugasanga akurusha imbaraga ugaceceka iyo rero niyo mpamvu iduha konsome ariko nta birenze nyine nta nubwo yaremewe kuba meya ashobora kuzakora n'ibindi ariko muri make ni uko nguko donc dari igitangaza ofete Kambogo ni umuntu ari mu bantu bagize uwo mwaka n'igice ushobora gusanga ungana nk'imyaka itatu kugira Kongo hariya hakurya buri munsi batera amabuye bayambutse umupaka uzi kugira abaturage bawe batungwa no kwambuka kugira bene ako karere udafite ikindi kintu wakora ngo babeho batakeneye kujya igoma ukagira ngo ngumva ngo mutima bari abasirikare bo barasibwe kuri bariyeri hari uko byamugira byose oya ntangaruka ariko ni situation igoye nyine niba uri wenda urantropona ibiganiro wenda na n'uyobora hakurya mukagira ibyo muvugana mukanya umusirikare akaba arambutse bamufatiye ku butaka bw'u Rwanda yambaye byanze bikunze ibyo meya nta kuntu yabura kubivugaho cyangwa kubikoraho simvuga gukora raporo ariko kuba byamujya mutwe akamenya umurongo abiha n'uburyo yabisobanura wabimubaza mukanya undi akabaraje yinjiye arasaba nawe bakaba baramurashe byanze bikunze meya ibyo bintu agomba urabyumva so rero ubwo kubiye yaparitse ku kibuga cye nasko yimucira mu kirere ibyo byose noneho abazunguzayi barenga ibihumbi bibiri abantu batu abagore babyuka bambuka hakurya bagemuyeyo ibiribwa abagaruka bagiye abavuye kurangurayo babantu b'utugare babantu b'utugare bafite ubumuga bagendera ku bagare bafite ubumuga batunzwe no kwambutsa iyo mizigo itabonetse biragenda n'ibindi so rero abungu yayoboye mu muriro ariko noneho imbarutsi baye ibiza yagiye ahantu n'ubundi hasanzwe hari ibibazo nubwo ari we wenyine nibwo ari we umaze umwaka n'igice ariko n'abandi nta wigeze arenza kugira ngo bahame niba warengeje nk'ini ariko abandi ba Jeremy n'ingahe wa wundi wagiye azira kwirukana abakandida ba Green Party ni Jeremy sinamenye nyine ntabwo yabimenye oya nawe ntabwo ari kiriya yazize cyonyine twe twigeze kujyayo 2016 Media High Council yamumenyesheje inisomene ava ko tugenda turagenda twongera tumara inisomene ko ataratwakira noneho nyuma dutangiye kubyandika ahamagara muri RGB avuga ngo hari ibinyamakuru bitazwi bivuga akarere kacu RGB baramusubiza ati mu Rwanda nta kinyamakuru kitazwi kuko byanditse muri RMC ibindi bibyanditse no muri RURU hamwe bajyayo kandi byabikoze twarakoreye kugira ngo hari harabaye ikiganiro n'abayobozi ku bijyanye na access to information dosomene uri meya uzi itegeko rya access to information kora amasaha 72 pisibeka yaranditse ibaruwa igenda mbere tugenda tuyikurikiye aratwiyima pisibeka araza n'ubundi nabwo ntitwamubona ari Jeremy ku buryo mu PR we nawe yageze aho aravuga ati mwebwe rero kabakinire bakorera umuti yari yarabaye umunyamakuru ati mwebwe ubwo meya yakomeje kubiyima aho kugira ngo mugende muve mu karere gutya nza ahantu visi meya affaires sociales grace ngira ngo muhizina ati nza ahantu yagiye muze mumusangayo noneho bari muhere interview umuhungu adukorera umuti koko turagenda mu murenge ni Kanama ngira ngo hano hafi y'amahoko nyine mu kigo cy'ishuri komza ariko tugezeyo n'ubundi tuganira bimwe ibindi twabigeraho grace ati ntabwo ari njye muvugizi w'akarere twese ko umuvugizi twamubuze kandi buri buke tugataha
urabyumva rero sinamenye Jeremy yazize kutamenya ntabwo yazize kubangamira umukandida ni kimwe ariko cyaje arimbarutse ngira ngo urabyibuka n'igihe ko ni ku ngoma yandi ko abahindagura amaza niba tari Jeremy ni Gilbert ubwo prezida yigeze kujyayo azengurukana n'umunyamakuru akabona umwanda icyo gisiga hagaritse gitifu akagari na nabagitifu b'imirenge babiri jo kwa ibintu nk'ibyo donc urumva rubavihorana benutwe ihorana benutwe so rero kabako naho yaragerageje ku myaka ye kuri experience ye nk'umuntu wikoreraga muri RDB ariko kandi akagira niyo kamera ya confidence nk'umuntu w'umuhanga ibyo byo ndabize kandi iriya myanya ushobora kuyigezwamo n'ubuhanga nabakunzi bagutanzeho recommendation nubushake bwo gukora akazi donc bravo ibyo byose bakaba barabirebye muri Kabogo bakabibona ariko akagirizo confidence nk'umuntu wiza ari umuhanga pe izo confidence arazigira zinarenze urabyumva ari nayo mpamvu ashobora kuba yageraga akavuga akihe iyo zere yo kuba yagira ibyo afata umwanzuro ku giti cye abandi bajyaga inama akabona ntibari guhuza none agafata umwanzuro wo ku giti cye so ibyo byose rero ni ibintu none ko perezida wa njyanama avuga ngo mu byo banzuriyeho harimo kuba yakoraga ibinyuranye n'inyungu z'umuturage ntabwo urumva ntabwo guhozaho harimo guhozaho iyo mvugo bien sûr ariko urumva perezida wa njyanama bien sûr ariko ni perezida wa njyanama nyine wese urumva ibyo byose mvuze bo yabivuze donc yatanze akadu kameze nk'agasamari nta kintu na kimwe nta detaye yatanze ntabwo yigeze yerekana imbogamizi Kambogo yahuye nazo ntabwo yerekanye ibyo yaba yarakoze bikanyakanya ntabwo yerekanye imbarutso ya byose aho bihuriye n'ibiza karege nk'umuntu uri kumetiriza yisije n'imiterere y'akarere ntabwo nyimetiriza ni ugutera imetero ahantu iyo uhazi ibyo uzi byose ushyiraho reka turasesengura binamera reka tunatera imetero biravugwa rero kuko iki ni igihe cyiza cyo gutendura gushongora biravugwa tukamenya uburiza guhura na situation duhere kuri ziriya nzoga z'irubavu nako zikayonza na PSF yego iriya fagitire bivugwa ko impamvu yaturutse ku makimbirane yari asanganywe na executive w'akarere akomoka kuki akomoka ku kuba executive mbere na mbere iri defense Kambogo ngo yashyizweho na Gatabazi Jean Marie Vianney iri defense ageze muri Rubavu akora mu nyungu za Gatabazi kuruta gukora mu nyungu z'akarere ibyo ni ibisanzwe banza utangeho byumva oya mu bisanzwe mu bisanzwe muri rusange mu Rwanda hose iyo ubonye akazi hari uwabigizemo uruhare niba ubanza kubona mbere y'ibindi bagutumye ibisanzwe ntabwo novice iyo nta muntu ujya mu mwanya nta wabigizemo uruhare iyo ukagezemo rero muri ako kazi ubanza kureba neza ibyo wa wundi wabigizemo uruhare ashaka muri kubyumva yego ubwo rero ariko Gatabazi nawe ntago yatinze niba yari ministre wa Minaroc ntago byatinze nyuma yaho aho aviriyeho yagombaga kuba yakora ariko byanze bikunze umuntu wagize uruhare mu kugira ngo ujye ku butegetsi runaka mu mikorere yawe ubanza kureba icyo iwe ashaka niyo yabakora nabi niyo yabakora neza niwe ubanza kumva no kumvira mu mitegekere n'imiyoborere y'umuntu ugiye gukorera abaturage ibyo ni ngombwa biba byapfuye kare niba ari imitegekere n'imiyoborere y'umuntu ugiye gukorera abaturage ntabwo yagombye kuvuga ngo hari uwatanze izina urabyumva niba ari ugutora yagombye gutorwa kuko mu baturage arashoboye bamwizeho neza ariko niba hari ugomba gupushinga izina ese urapushinga uzi neza ko amacinga na bya bindi abaturage bari gushaka niba rero hari ahandi yaturutse kurushuko turuka mu baturage reka nkubwire ikindi akandi gashya nabonye muri Rubavu yego nagiye mu murenge wa Mudende Bugeshi murenge wa Bugeshi urenze Mudende centre bayita ngo iki hafi y'umurenge ariko murenge wa Bugeshi ku bwa Gilbert baratubwira turarutse kandi yari yatowe Gilbert yaturutse muri uwo murenge Jeremy yaturutse muri uwo murenge wa Bugeshi Gilbert aturuka muri uwo murenge wa Bugeshi
gira ngo uburi ngo byahindutse kambogo ntago ucyo giye ntago bavugaga ngo aturutse mu Muhemurenge simbyo kuko byagenze none aho bose baratutse mu Murenge wa Bugesha abaturage batabazi dusanga barimo bahinga hafi y'umurenge turababaza neya yitwa Ndirekada tuzi bahame Hassan niko batubwiye tuzi bahame Hassan nuri yabamutuzaniye ejo bundi ngo tumutore gusa donc urumva kugira ngo uturuke mu Murenge byanze bikunze uhagera bakakwerekana ngo bazagutore Jeremy na Gilbert bose baturutse muri uwo murenge ariko nta muturage numwe ubazi. Urabyumva? Ku buryo haruhinduka ngo bakabiri yagiye gutorwa buri gihe anyura muri buri murenge. Oya, waturukamo. Ah, mbere kugira ngo uje muri uje ube meya. Yaranza kuba kuba umujyanama wa karere. Kandi kuba umujyanama wa karere wagomba guturuka mu murenge. Ubwo Jeremy na Habyarimana Gilbert baturutse muri Bugeshi. Kuko baturutse muri Bugeshi ariko baturage baho batabazi. Bamwe abo twasanze bahinga hafi y'umurenge urabyumva icyo bishatse kuvuga ngo urumva aho yagaturutse icyo ubundi biba byapfuye nyine yitwa ko yaturutse muri Bugesha ari umujyanama uhagarariye Bugeshi Bugeshi ntimuzi mu byo azakora ari cyo azakorera Bugeshi uwo muzanye aho ngaho amwereka abaturage niwe azabanza kureba sibyo se Rubavu ntiyarizi Gilbert ntiyarizi uwo Jeremy cyangwa kimwe n'uko wasanga itarizi kambogo uko yahageze rero agomba kubanza akarebana neza n'uwatumye ahagera iyo ni logique y'abantu abyumva iyo ni logique rero nta gitangaza kirimo ariko n'ubundi ntabwo bivuga ngo yakoraga ubusa ntabwo bivuga ngo yakoraga ubusa ariko kuba wareba wamenya uko utwarana n'uwatumye ujyaho ni ngombwa cyane dukomeze twa zira nzoga za PSF Kayonza rero bivugwa ko noneho muri icyo gihe yarafitanye amakimbirane na executive bapfa ko executive wo wari uriho we ntabwo yakoraga kimwe ntabwo yakoreraga bya gatabazi ariko yarafite uwakorera we yarikoreraga skrivuti no kwireshya ubyo simbizi sinabisubiza okay sapa danze rukunze ngo urumva nawe byimagine uri meya gitifu ushinzwe amafaranga wowe ukoresha mu karere mutahuza byapfuye ahubwo rero yatinze none kandi heshi niko binameze icyo gihe rero ngo byasanga umwe yazanywe na gatabazi undi yazanywe na n'umucuruzi runaka da na kereke ukereke yazanywe na buranirwa reka nibigira aho ngaho Donc urumva rero niba hari uwazanywe na ministeri undi akazanwa n'uruganda hakaba n'uwazanywe n'ibiturika abo bantu bose noneho kuzahuza ni ikibazo gatabaza arashaka ibi wenda nawe ku nyungu ze cyangwa z'akazi ke muri ministeri undi arashaka ibi ku nyungu z'ibyo akorera muri ako karere undi arashaka ibi isoko runaka gukora umuhanda dore ni ngera tumye ujyaho nzakora umuhanda ariko muri metero 12 twavuganye nzakora 9 cyangwa se rigore ntazi zabaho ntuzagira kandi ibyo birahari ntabwo mvuga ibi ntabwo mvugira mu kirere iyo mihanda muri Rubavu irahari yavuzwe urabyumva n'ibindi uko rero nibyo bibanza mbere y'abaturage nibyo bibanza executive rero ngo yasha ngo meya ngo yabwiwe ko yirukanwe agirukana executive utumva yabivugiye Kayonza oya iyo ni muri biravugwa nyine yabivuze mbere nyine ndashaka kumenya facture meya yabwiwe kwirukana executive abwirwa yego abwirwa nande na wa undi wamushyizeho ndagatabaze okay executive kubera ko yangaga gutanga amasoko ku ma company yategetswe n'uwashyizeho kambogo ndagatabaze ariko ubishiriki urumva nda kuvuga amazina uko niba ari kwemeza okay wabyumvise none ho sasa ndoza kuvuga ngo kambogo buretse gatoya gatabaze aragira igitekerezo either afite uko abanye nayo ma company akabwira ati mugende muri Rubavu ari umwana wanjye umwana we yakora kuri gitifu nawe umwana wundi nawe akavuze no umwana akabishya inkondo aha niko bimeze aha noneho rero meya ngo bashaka kwirukana gitifu bagiye kwirukana gitifu njyanama iravuga iti oya aha ntabwo ibyo biri bukore njyanama irabyanga aha sasa bageze i Kayonza noneho iyo bisi irimo kuva icyo gihe amakimbirane yabayeho mu kazi ushatse kwirukanisha bageze i Kayonza rero baranywa bagira gute batashye meya abwira gitifu ati ishyura rero dutahe gitifu arambwira ati no iyi fakture ni ya PSF ntabwo iri mu nyungu z'akazi niwe wasengereye abantu niwe wishyura umenye uko wishyura abantu niwe watanze agaturude ntabwo fakture ivuga amafaranga y'akarere aho urumva ngo yaratinze ati inkuru yandikwa ite
inkuru bo ninde watanze inkuru kuko nayo ni yinde tap idea nayo ni yinde tap esida irabaye nibutse ko nshobora kugera kuri iyi inkuru bari bagendanye n'umunyamakuru se bari bagendanye n'umunyamakuru uri uvuga ko meya yabuzi ubwishyu aya makuru na nari kujya yamenyekana ubu ariko iyo ubwishyu yo ndumva wari usanzwe yize ya esida yo muri silent hotel imanza ariko bayita kayonza ariko iyo gihe iyo bwishyo yari isanzwe izwi yasohotse no bati meya yabuza yo kwishyura bati meya rero yabuza yo kwishyura hasi bandikamo ko yabwiye gitifu akabyanga birimo yego oya ntabwo birimo ntabwo birimo ngo niba bivuze ngo yabuze nka iyo nubwino aba aba fabitire bayandikeho kambogo ntibayandikeho akarere yego none niyo nicyo gihe nabajije PSF waho arambwira ati twari dufite amafaranga ku buryo aho kugira ngo inkuru yitwe ko meya yabuza yo kwishyura hoteli twebwe abantu bo muri PSF twari kuyateranya imari yateranyije se ibyo byose ntago bambuye ntago bahavuye batishyuye ari meya ari iyo insida babyo bisaba mitego iyo insida ugayo ndakumva iyo insida ugayo no kugira mu itangazo ngo ni yindi etape insida irabaye insida zibazo ni na nyinshi ariko etape yo kujya muri media nayo ni yindi yego haba harimo akantu rero ninde wajyanye inkuru mu itangazo bakuru uwo munsi muri PSF harimo umunyamakuru ariko byanashoboka noya ntabwo ari byanashoboka bifite uwabigejeje mu itangazamakuru kandi nabyo bifite ya nzira yose nakubwiye ya bya bibazo biri muri mayama icyasha se ku mutwe ari cyangiro pane sisiruma ariko se nyine nakubwiye ngo ibiba byose nsida zose ziba mu rwego rw'akazi ntabwo zose zijya mu itangazamakuru ariko iziba zikajya mu itangazamakuru zifite uko zigerayo yego babyumva zifite uko zigerayo ariko byose wenda reka turabyite n'icyasha kuvuga ko meya yabuze amafaranga yo kwishyura hoteli itari no mu karere ke noneho ok iyo nkuru ni ya gasabo.net nari ndangaye gasabo ni rwande wabimbonyemo ntabwo uramuzi wowe ndamuzi turabazi rero uti gaki gasabo.net noneho gasabo.net yabihaye umunyamakuru w'umusaza ukuze nyine aho yari ahari mu kigero kimwe yarandenze abandenze ko yakoze muri print yakoze muri print so rero ntiyari ahari ntiyago yari ari Kayonza bamwe mu bakozi b'akarere ka Rubavu batifuje ko amazina yabo atangazwa abwiye Gasabo ko bakemanga imikorere ya Kambogo bavugwa ko akorera mu bwiru itonesha kwimura no kugonganisha bamwe mu bakozi b'akarere ku nyungu ze bwite ngira ngo benshi mu bagana aka karere bazi uburyo nta makuru bamenya kuko uwari ubishinzwe kandi ubizi neza yamusimbuje utazi iyo biva n'iyo bigana wumvise iyo nkuru ni Gasambo rero ariko uyu muntu aragaragaza amakuru ahubwo njyanama yagombye kuba yarashingiyeho njye nabajije Dr Nyase namubwira nti kubera icyo ubu muvuga ngo se iyo nkuru uko yanditse urabyizeye wowe nka editor utazi iyo biva n'iyo bigana yagera mu karere ngo ngende kureba amakuru ahari ntabwo wagombye kwizera yo menya ahubwo uwo yayabonye ate nonese ni wowe musimbuza ngo utazi iyo biva n'iyo bigira gute uwo muntu uza mu karere yabaho utazi iyo biva n'iyo bigana ni impumyi ni ariko banza urebe aho yaravugavuga nonese ariko bikunda abafasi bavuga sanfili ese gasabo izindi nkuru zayo si n'izi ziba zimeze zite iyo naherukaga niyo ibijyanye n'ivuga kuri kiliziya ya gatolika ngira ngo muri n'ibya iseka ibyo ni bya binyamakuru bitangaza nka rimwe mu mezi atatu ibizakurikiza bikamera nka bya bindi by'abanyamakuru bo muri Kenya bati murekure inkuru ari uko babahaye ikintu cyangwa bagibimye ibyo sinabyemeza kuri bagenzi banjye ariko ni inkuru akenshi n'ejo yabivuze ahantu ku rubuga izo bakunda kugira amatitire arimo amazina y'abantu icyo ni icya mbere ivuga umuntu kuruta se yego ivuga umuntu kurusha ukuntu ibyo ni byo kamemu nawe uzi kwanariza abanyamakuru ariko gasabo yirazwe gasabo yari iri i Kayonza reka ngo yikote mu kinyamakuru tuvi Kayonza yego ati nibyo koko ubwo ni ba bandi bari muri timu batashatse ko batashatse kuvuga mu itangazamakuru nibyo koko meya Kambogo ntituzi niba yaraje guteza imbere aka karere ka Rubavu kuva yaza hari abamubajije bagakoreye iki kuva yaza muri aka karere haravugwamo imwe mu mikorere idahwitse ngira ngo mwibuka dosiye y'umukwikwi
Wagiye guhagararira akarere mu gikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Baragenda bubaka wabereye byabereye ku kigo cya Groupe Scolaire Nkama tariki ya 3 Nyakanga. By the way bivuga ko uriya wari ushinzwe uburezi mu murenge nawe baramumanuye n'umugabo we. Barafunze se? Hano Kigali barafunze ntabwo bizi. Baracyari mu cyangwa ba hano Kigali yo tuvuze ngo runaka umuntu wari ufunze bamumanuye aba yagiye imageragere. Central. Barimo. Bambaye roza. Bombi. Yego. Oh. Barabama we n'umugabo we baramumanuye ngo baje gusanga umugabo nawe ataricaye imbokoboko ariko dosiye yibutswa ari uko ari uko umukuyiku yagiyeyo byabaye delege ushinzwe uburezi ariko abaretse gatoya wenda tuve kuri Kambogo umuntu yakoze hasi waruvuze uti ntiyicaye imbokoboko yakoze genocide si sawa ariko umugore we yoheje umukuyiku mukwibuka aba aribwo dosiye injanye nibyo umugabo yakoze muri genocide izamungo yatangaga amafaranga yo kujya kuri bariyeri abayafataga bariyeri aha buretse gato abayafataga bariyeri bamuhishira iyo myaka yose barihe baya silent ndabi ntabwo aha nuvuga ngo uyu umugore we ataba ushinzwe uburezi mu murenge ngo yohereze umukwikwi umugabo bakidegembye ariko urikumva ako karere buretse gatoya urikumva ako karere kwa ruko gukompleta nange kugira nti wibuke ko mu makuru yavuzwe byavuzwe ko uriya mugore uyu ushinzwe uburezi mu murenge ise yagize uruhare mu rupfu rw'umwe mu bari bari kwibukwa hariya aho ngaho ibyo ndacyumva icyo ndacyumva umugabo we yego ise w'umugore niba ariho abazwa ibye umugore yakoze icyo iryo kosa ryo kuderega cyangwa gupfobya uwo mugabo we wakoze genocide iyo myaka yose yari amaze aho abari bamuhishiriye araho wigeze wumva kuki babyibutsa ari uko umugore akoze iryo kosa ntabwo mbizi nawe oya byibaze nyine nawe terimetero imyaka yari imaze kuba 20 n'ingahe hari habonetse impamvu ituma twibuka iti hari habonetse impamvu idutera kwibuka oya bari bakoze hasi ubivuze nabi ubivuze nabi ahubwo bakoze impamvu ituma ngo na bwa bufaranga bazanaga ibi ni agasuzuguro none turabirambiwe ariko iyo myaka yose uwo mugabo yari ahari yari afite abamuhishiriye kandi ntabwo bagaragazwa ntabwo bagaragazwa urabona uriya mugore we asa n'ukoza agati mu ntozi ariko pratikoma habaye ari justice abahishiriye uwo mugabo batumye amara iyo myaka yose ubwo wasanga ari n'abandi nawe yigeze yari nawe wasanga ari n'abandi yijijije kubera ko bari bafite amakuru wasanga ari abo yatorokesheje wasanga hari byinshi wasanga n'uwo mugore kugira ngo agere kuri uwo mwanya hari ibindi yakoze ariko afite inzira acamo abo yacagamo bakagombye nabo kuba accountable ngiyo rubavu hanyuma rero twari tugeze kuri iki ngiki cy'umukwikwi bati bivugwa ko nyirabayazana w'iyo dosiye ari meya Kambogo ibyo biri muri ya Gasabo okay. Ngo bimaze gusa ni kote na ni nkuru ya Gasabo ariko iki turi gusoma ni kote y'umuhamakuru yego ngo bimaze gusakara ko habaye amahano inzego z'umutekano ko Kambogo yari wohereje umukwikwi yego zabwiye meya gufatira igihano umukozi ushinzwe uburezi mu murenge wa Rugerero wohereje umuboyi guhagararira akarere ka Kambo guhagarara akarere Kambogo yatinze gufata umwanzuro ahubwo yihutira kubaza Gatabazi na Minubumwe icyari bukore Gatabazi aragarutse icyo gihe yari ministre yego ariko na Minubumwe na Roka yari bosi we kwa ariko yongeraho Minubumwe kubera ibiri ku yego aha hanyuma musubije birarangiye arekeraho birarangiye ibindi bikurikiyeho ni bya PSF yihutira kubaza Minubumwe byo ni ngombwa cyane kamemo kera ni naroke kandi niyo bosi w'uturere yego byo ni ibisanzwe nta kireze kirimo ariko banza wumve ngo iyo nkuru bivugira aha ibyo binyamakuru turabizi ndaguha nimero za nyiri icyo kinyamakuru nanze kuvuga izina rye umubaze niba yari Kayonza abari bariyo nibo babimubwiye nyine gusa ukora inkuru burugeze ahantu uri nibyo nkubwira ari kiri cyangwa kucyayitangaje se yarahamagawe ati ngwino tukubwire inkuru y'ubwimu urabyumva kubera iki nyine muri intention ahantu utaruri muri si iyo ni esida esida zose se nyuma y'amahano Kambogo yakoze agashya ubwo urwego rw'abikorera PSF Rubavu rwakoreraga urugendo ku ishuri urugendo shuri mu turere twa Kayonza na Gatsibo na Nyagatare muti byagenze bite aharatangiye ni cya kindi iki ni ikinyamakuru kindi
Oya ni Gasabo. Ni Gasabo tujuru. Okay. Umwe mu baduhaya makuru, ubatanza makuru ya Kayumba. Nyuma y'amahano. Nyuma mahano ya Rugerero. Noneho tujye muri PSF. Ikayonza. Umwe mu bamuhaya makuru bati turi muri hotel yitwa Silence. Silent. Silent hotel. Okay, aho yanditse Silence. Yakoze agashya. Ni bibo ko tahageze. PSF Rubavu imaze kwishyura ibyari biteganijwe ngo abari mu biro bumvise ijwi rya Kambogo rivuga ngo buri wese uri muri hoteli afate agashingura cumu maze nawe ngira maze nawe ngira ngo muzu umuntu wafashe ku mazi yasebeye kumubwira ngo kugenda guceye ariko imyandikire genda uyumva nyine nyuma y'amahano yakoze agashya umuntu wafashe amazi yasebeye komeza dukomeza ariko ahagumvisemo ko roundi iri bwishyu ariko urumva imyandikire imeze nk'iyo kwamamaza umupira wabuye imyandikire wayikora irimo fanatisme aroro none azi yasebeye wavuze niba yanyoye inzoga se Kambogo ngo inzoga Kambogo ni umudivantiste ntabwo mbizi yakwema karege abasare mucya abasare bagira imbere y'ushize iri mu rujijo niyo kote yitwa silent niwe wabimubwiye yagomba kumubwira ati twarahitwa gutya undi ati ni silence ubwo nta hazi mbese niya nahageze iyi ni kote ariko yavuze komeza ati nawe urabyumva nk'umuntu wafashe ku mazi yasebeye kumubwira ngo noneho komeza kugotomera aha ibyo ni gufana no gukosora no korosora wabyukaga buri wese ni gufana iyo ni wese ni gufana kugotomera no nk'umuntu wanyoye inzoga amazi yasebeye nawe urabyumva nk'umuntu wanyoye inzoga iyo niyo rangaje isanzwe hanyuma kugotomera byitwa kunywa ntabwo uri kugotomera gutomera se niyo aragotomera urumva harimo akantu komeza ehe kumubwira gukomeza kugotomera ngo ni ukorosora wabyukaga buri wese wari gufata akantu yafashe icyo abasha maze birangira hoteli Silence itanga fagitire y'ibihumbi hafi magana ane meya ategeka ko bayiha Ruhamyambuga Olivier umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Rubavu ayikubise amaso avuga ko bitari muri bije y'akarere bitari mu nshingano ze ndetse ko meya yasengereye ku giti cye atamugishije inama yego arongera aravuga ngo Kambogo yikoze iyi ni koti ivuye noneho kubya Olivier Gitive ngo meya yikoze ku mufuka asanga nta dimire zirimo nibura ngo agabanye ideni muri magana ane atako kucara rumira oya urumviye kompareza ariko fagitire ijeho magana ane niko vubuze 10 ngo banye deni nayabuze 10000 nayabuze 10000 ayabuze mu ikofi ayabuze kuri momo ayabuze kuri banki no kukizera ariko no kukizera ba voilà kuko me yasabye deni ahantu ubuze katakwa ahubwo akabari hotel igira amahirwe ikopeshwamo na me ngaho ya makimbirane yo byose ariko nayo byose birimo okay hanyuma rero ngo icyo gihe Rove yakoraga nk'uwicaye kumba buri shyushye ngo yahisemo kurucara rumira agarama kwishyura fagitire kuruca karubira nuko avuze ati dore ntanze woda ntiyubahirijwe biba ngombwa ko PSF yishyura ngo mbese twese muri bisi twatashye inkuru n'indirimbo ari ukuvuga meya Kambogo wasengereye akabura ubwishyu nka ba bajama babwira inkumi ngo fata icyo ushaka mu buryo bwo kwirarira muri make bamufashe nk'umusore ubwira umukobwa ngo ufate icyo ushaka mu buryo bwo kwirarira urumva yego sawa inkuru yanditswe n'uwitonze Capitone vara ikitariho ni nimero zose nzazi gushakire ntaziriho ariko uramugote yameya muri iyi nkuru niba ariyo mwumva nayivuga tugakomeza ngego nyine meya ngo bashatse kumubaza mu gusubiza aravuga ngo ibyo bintu ntabyo nzi ese nari kwishyura fagitire ndi umuseriveri naho ku bibazo by'imikorere n'abakozi yavuze ko bakorana neza nta kibazo ndetse ko n'ikibazo cy'ushinzwe uburezi mu murenge wa Rugerero no mu kwikwi cyavugutiwe umuti inkuru ya Gasabo tuyivuyemo sawa tujye ku kindi nabyumvise ko byabyajemo gishegesha nuko bitangira yikoze ku mufuka buramo na dimini ngo agabanye ideni muri magana n'icumi ryagabanye ideni buriya ko byarutwa n'icyizere ukagenda umuntu kuri mo magana ane akuzaniye icumi warifata wowe usibye na hoteli oya ntukore hari na kimwe cya cumi voilà na kimwe cya cumi ntabwo wacyakira nibura kimwe cya gatatu
Urumva ko byatangiye byari byatangiye anavuga mu bibazo bya mu mwaka n'igice anavuga mu bibazo bya expropriation yego byo ndacyabaza makuru reka naye kuki kubaza na guta muri confusion ari kakivugwamo yego ari byabura ntibyabura yerega hakosa ukora ariko none ubaze mu mwaka n'igice utageze ugeze mu bakozi bameze nibutse kindi nibutse kindi icyateye meya gushyira abantu kuri pressure ngo bashyire imibiri y'abahitanwe nari nkiza ariko nari nabyirinze ariko ntacyo kivugire kivugire nka moderator reka ariko ndakivugire reka nkivugire ariko navuze ngo ushobora guterwa nabo bakorana cyangwa bamukoresha executive w'intara yaramuhamagaye aramubwiye ati nimugire vuba dore abavuye ruguru baraje abavuye Kigali abavuye Kigali noneho meya n'akarere ngo bajya kuri pressure ngabapfushije ababo barasuzugurwa bimwe umwanya wo kugira gute bari kuri pressure y'abavuye Kigali cyangwa atraveri gitifu w'intara pressure ya gitifu w'intara gitifu nawe yari kuri pressure wenda yo kuvuga ngo abantu basange twiteguye ntabwo bigaragaza uko utihagararaho kuri meya uri mu nshingano kwa guverinoma lokale oya wihera kuri meya vuze gitifu we kucyagira pressure yabo bavuye Kigali iyo ababwira ati mwe mwitonze turacyaboza turikushyira mu masanduka wenda bagera nk'imusanze bakabanza guhagararaho cyangwa bageranye abihu bakareba n'ibyanya bihu bakavuga ati gaho ni mutsimbure muzi nonese ntari wese byo no buretse gatoya gitifu w'intara byamunana kubwira abashyitsi baturutse Kigali bakavuga ati turi kuri moruge turacyoza imibiri turi gushyira mu masanduka mwihangane ukajya gusresa uri munsi yawe ntabwo ariko byakagombye wese kubaguza kuri byagutwara iki we kucya tabikoze nyene gitifu w'intara ibiki kuki executive w'intara atabwiye abo bashyitsi bari kuza agabanya karindi kuri meya yes voilà nibyo nyine byumve nyine iyo mikorere wowe urambaza ngo bigende bitse byumve iyo mikorere niba gitifu w'intara atabwiye abashyitsi bari kuva Kigali ngo mugenze kubabwiza ukuri at least kuko imibiri ingana kuriya muri moruge hari ibigomba gukorwa hari n'igihe ushobora gusanga n'ufite urufunguzo rwa moruge adahari ugastresa meya nawe agastresa abo bakorana none nibikoze kuri meya ariko ubu ngubu niba agomba gustresa meya wari kugomba kubwira ati abashyitsi bacu hari imyiteguro tuyigeze aha mugende buke cyangwa se muze mwihangane mugende musura aho byabereye gushyingura bize kuba nyuma ariko urumva nawe ni umutima muhanano wajyara munaniye kuvugisha b'Ikigali ajya gutunarika uwashinzwe nawe nibwo bade bati ok none mupfe gushyira ibyo insida nk'izo kutaba self decisive rero ubwo noneho birava ku ntara binagere ku karere yego nyine oya kambogwa bizize none se kambogwa ni wari gushyira imirambo mu masanduku nawe yatangaga amabwiriza ubu kambogwa niwe wateruye umurambo w'umukecuru awushyira mu isanduku yanditseho umwana mbwira birashoboka turagana ku musozo ubu icyabaye nuko yatanze wurudura akavuga ati mushyiremo amasanduku yose arangana mushyiraho mubonye wenda nicyo yavuze ariko ntabwo yari kuri moruge nawe niduhera kuri aya makuru ari kuvuga uburyo iri defonsi mu myaka yamaze umwaka n'igice yego mu minsi yari amaze yafatiwe mu makosa mu gihe kinyuranye ari gukora ibitari mu nyungu z'umuturage iyo ni njyanama amakuru atangwa noneho n'abahari bakavuga ngo yakoreraga mu nyungu za gatabazi wamubwiraga ngo ibi n'ibi bikore gutya na nyuma yuko gatabazi avuye ku butegetsi ariko ibyo ngibyo muri politiki nta muntu utagira pare nta ibyo ngibyo rwose nta muntu utagira pare buri wese umwanya arimo afite wagize uruhare ngo ugere agira umubyeyi wo mu batisimu kuma ariko uri kumbaza cyangwa ni uko wabaye ikiganiro wese cyangwa nawe urabizi utambaye nka gatana zega ntukamenye nawe uri umunyarwanda nta byo uzi niko kubera ko ushinzwe kubaza biratuma wirengagiza ibiba nta n'umwe noneho mbikubwire buri wese ari mu mwanya kubera ko hari uwagize uruhare kugira ngo uwo mwanya wugeremo kandi iyo ugezemo ubanza kubaha uwatumye uwugeramo ntabwo ari kuri meya wa rubavu gusa ntabwo bivuze ko abayobozi kuko meya ibi turi kubivuga nta kwezi kurashira soranje agiye kandi none ibya soranje byo buri wese yararebaga yego ntabwo bivuze ko abayobozi bari guhekesha abayobozi batoya bahekeshwa ingwe mu by'ukuri bashyinguzwa bo batishe ushaka ari njye mbivuga se ndabaza wabyivugiye nanarize wabyivugiye ariko yeza ati wabimenye yeza ati wabimenye ibyo niko perezida njyana rukabwira ati icyo ndifashe ariko nawe urabyumva nyine so ibyo biba henshi ukwihagararaho kwa iri defense rero turakubuza kwihagararaho niba meya ego
kwifatira imyanzuro nka wa mugabo wa confidence watubwiraga turakubuze afite kuki umuntu utakiri mu nshingano ministre utakiri mu nshingano amubwira ngo byabiri na nyuma se na nyuma ya gatabaza vire mu nshingano aho byaba ari amakosa na nubu amakuru ngo na nubu oya yebye ndabwo oya muki usubwe wenda na amakuru abantu bakeneye kumenya gucukumbura bakayumva oya oya kamem ni nko kuvuga ngo narije gukora gutanga urugero rube ariko na gatabazi nawe muhemuki ariko bishatse kuvuga ngo niba atakiri mu nshingano se amubwira ngo mukorere mu nkande ariko kampani uze uri muzima byakunda kampani ziracyariho eh za kampani ziracyariho kandi zikeneye ubuzima ni za katabazi cyane za ni za bashuti bi nta wamenye aya nago byashoboka nago akomeza atakiri ministre biba birangiye en principe ariko mbere akiriho iri zina gatabazi rikomeza kugaruka kubera iki waryihoreze ko nundi ritakivugwa nubundi cyane kandi ryavuzwe oya aho twavuzwe ariko ntambaraga zigifite hari abantu bakabiriza je akiri ministre birashoboka ariko ntabwo uyu munsi yaba gitanga amabwiriza mu bantu ngo yashirishije oya none yashirishije imbaraga z'abantu mushirishijeho byose ikosa ariko akiri mu nshingano akiri mu nshingano ikosa gute reba procedure yo kugira ngo meya ageho uko atorwa yego none nyuma meya ujyaho gutyo nyine wese abafite uwa mutanze Abaraho wonye by structure karege structure se yige wavuye mu nyandiko ze ibiganiro nk'ibi ntago byabaho ko structure zirazwe sibyo se yego niba na kabogo nabiri ya president njana bavuga ngo yakoraga ibintu ku giti cye niba taroheje amategeko na mbere yose njana mari ifite uburenganzira bwo kuba yabo itumbwira ati dore ikosa wakoze biranditse ariko pratique nizamo either guca inkoni zamba kwirengagiza cyangwa se no kurenga ku byanditse iyo structure uvuga bayinyuraho n'umwumva nero urugero rw'abameya babiri bageze mu karere kubw'abaturage umbwira icyo oya anza ari wowe ugikunda kuvuga ngo reba ingagari reba intiti zihagarariye abaturage ni wowe cyangwa nshobora kuba nkotinze ndi muntu okay ariko kuki se ibintu byanditse uri guha abantu bamaze kujijuka atari byo uri gukora babireba inde se ubikora ngewe cyangwa oya birako kuki bikora yare impersonnel ushyira kuri passive okay kuko ko ntawo wabona ibyo ubu bitwerera ariko uvuze ngo uyushize muri u wikanze ari we mvuga ariko ibyo ni imana yange we pratico mareka nkubwire ibyanditswe ibikorwa uko byanditse nta 60% wabona Ese we ntubu bireba none iri ese meya wanyu waramutoye ndashwi meya wacu ni de yange mba mu karere meya wacu eh wanyu ni de ashimo wacu ni de ashimo ndi butse okay uko byabaye kwese nahandi ibyo ni ibisanzwe niyo pratique ariko ushobora kuba hari awenda ushobora kugira result ariko hari n'igihe igira échec kubera iki wa muntu ugerayo kamere ya wawundi wagushirishije agamije iki hari ubikora agamije neza y'abaturage aho ati uyu mwana ndamwizeye najye hariya azakemura iki kibazo ariko benshi amushyira avuga ngo nzahereza ibi company byanjye kuri ku muhanda wa metero 12 bikore metero 10 ntibishyireho rigori ari icagamije nzoherezaho company yanjye ijye gucukura amabuye amuri y'agaciro atazwi niho agwamo abantu uwo nashyizeho aceceka birangire haroro icyo rindi biri kubaho hari ibintu ubona nyine biri injustifiable ubusa kugezana n'ubikirombe cya kinazi hataramenya nyiracyo ibyo wowe wabyumva mwese ibyanditse muri Rwanda Mining gucukura ntiyari amabwiriza mwese akarere ntigafite amabwiriza y'ukuntu umuntu yubaka hari ahubwo arayimubingira ahagarariwe ku karere hari n'uw'ibidukikije hari n'ushinzwe imisoro wishyuza no mu birombe ikirombe kikamara imyaka 4 cyasoreraga nde ibyo byose nibyo byagombye kureba ukabwira ngo biranditse nyine nese ushinzwe mining ku karere ubwo baziki ushinzwe ibidukikije barataganyura ubutaka bazugujya hejuru ashinzwe iki bisugurumba wavuga ngo biranditse ariko se ibikorwa uko byanditse bingana iki ryaze na wambujije kuri ivuga irihe iri zina uri kumbuza kuvuga ryagatabazi oya rivuge oya aho icyo nakubujije nuko ritakifite imbaraga byari rifite rishyirishaho kambugo wenda n'abandi ntabwo zigihari imvugo nabagiyeho kubwo abo yashyirishijeho bagombye gukorera abaturage cyangwa se bagakeza wimu ntabwo rero ukuri waba uri kumwe oya icyo nashatse gutanga urugero nshaka kuvuga ngo
uburemere inarishaje inarishaje reka turebe cyari byumba bigeze kurasingwe bigeze kurasingwe igicumbi bayizana imbere y'ikigo cya gisirikare abantu bagatije no kuyikora muri jo kubera ko yari ikaze cyane ariko pratiko ba yari yamaze gupfa umuntu wagukangaga ari mu mwanya runaka cyangwa se guha amabwiriza awuvuyemo hari ubundi buryo mwakagombye kubana niba ari kuba mwahura kuba mwahurira mu bukwe kuba wamusura mu rugo kuba wamutura birashoboka ariko naba kiguha amabwiriza yo mu kazi niko byakagombye icyo cyo cyaba kihi strange kuba wakomeza guceza umuntu wamaze kwamburwa evode ari wegeze kubikoresha muri terime nziza akigaruka muri press conference yabereye inyandungu ati uri gute waceza umwami wanyazwe umutware wanyazwe wa ukimukeza miki nibyo nibyo nakagubye kukubwira nibyo nashaka kukubwira so kugomeza rero kuvuga gatabazi mu madosiye atakiri mu mwanya wamuheshaga ubwo burenganzira umuntu wese waba akigendera ku mabwiriza ahabwa n'umuntu utakiri mu mwanya byaba ari ugukabya nanone ariko kuba yayamuhaga akiri mu kazi ibyo ngibyo nta n'umwe utabikora ba karegera kangu shimire ubwo naringize ngo mbanze nibutse utundi tudosiye gatabazi izina gatabazi ryagiye rizamo nahagendeye ngo ya watwibutsa nta kibazo ariko nta rubanza ariko nta mpamvu urubanza rwa Anatoli Muhizi yego Anatoli gatabazi ararivuga yo ararivuga cyane urubanza rwa Bampora iki yego avugwamo yego ndetse indi ni iyihe yavuzwemo uwari coding akarere ka Karulinda yego coding ajyana umwana ku ngufu mu ishuri rya muri Rwanda Coding Academy nayo nayo uzi gusa se nayo ndumva yaje yaje ndayihore ayanje ndayihore nayo arahagije reka ahubwo tumusabire abari baramugejeje hari abazongere bamugeze n'ahandi nta mpamvu kuko wayavuga bose ntawe utaryamiye amadosiye sibyo so tumureke ngo niba arimo afite uburyo yicinyira inkuru ngo yongere agaruke kuri table d'honneur byakomeza rwose ntacyo yego kandi na Kambugo nawe yarize aragaruka niba asubira muri RDB niba ajya gucuruza ni uburenganzira bwe ntabwo aciwe mu gihugu ntabwo aciwe mu gihugu biriya ntawe bitabaho abantu bose babaye ababeye bafite uko bagiye bavaho kandi pratiquement nta ariko iyo nk'iyo yensida ntabwo yagombye ikindi uretse urakoze ikindi meya ikindi perezida wa njyanama yanze gusubiza erega ni flash yamuhamagaye mu gitondo mu cya kiganiro cyabo cyo kuwa gatandatu yego ni ikindi bamubajije avuga ngo twitegere urundi rutonde rw'abantu bagiye gukurikira Kambogo avuga ati mbabarira nanjye nicyo sinkisubiza ni bitatu atasubije yabonye ngo twitege Kambogo akurikiranwa n'ubutabera ese vice meya nawe yagiye twitegere urutonde rw'abandi bagiye kugenda ibyo bitatu ntiyabisubije nuko rero Karegeya Jean Baptiste reka tugushimire rero uri umunyamakuru ukaba n'umusesenguzi udufashije guhuza ibivugwa no kwirukanwa kwa Kambogo urakoze cyane reka tugushimire ku mwanya wahaye Megapix TV yego nanjye ndabashimiye Megapix TV twari twarayibuze yego reka tubashimire namwe rero nshuti mudukurikira abadutegereje tubashimire hari n'abana baturambiwe barigendera babonye tutagihari bazagaruka yego reka twishimire ko muzagaruka rero nge nari bavuga neza Jonathan ibiganiro bya Megapix TV byagarukanye ububyutse mugire ibihe byiza rero natwe turahabaye yego sawa.